Ariko mwebwe njye mvuyeyo sha, ndabishoje. Mama we, yo, ahubwo ubu sinyanduza ra. Mama we, uyu mugabo uyu munsi noneho ni rare kabisa, ni rare rwose. Ayiwe, kiramfasha, ayiwe, yuuu, mwana we, awu. Noneho ko yandiye ndayikiranurira hehera? Biragenda bitera uyu munsi. Mva ko chéri yigenze rwose, yirirwa ku biti ahantu hose haba handi inkoni ze, ariko uyu munsi, my God, arasanga buri kimwe cyose kiri ku murongo, byose ntabitunganije, ngiye kugura nkorope, noza ibyombo byose. Uyu munsi araza mbese arigubwa neza, ari shirishiri. Reka nze. Ayiwe, ariko se we, niki kinshigwanije? Yuuu, yuuu, Mana we, yuuu, ayiwe, yuuu, ayiwe we, yuuu, Mana we. Ariko se Mana, inda yamfata ntaragura n'akenda na kamwe, ntaragura n'akenda na kamwe. Ni igicurika njya gukora akazi we. Yuuu, ni imigendo, ni ibiki, ni ibiki koko? Ayiwe, ayi, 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 gicuritse za nkweto ngiye kugura nkorope, noza ibyombo byose. Uyu munsi araza mbese arigubwa neza, ari shirishiri. Reka nze. Ayiwe, ariko se we, niki kinshigwanije? Yuuu, yuuu, Mana we, yuuu, ayiwe, yuuu, ayiwe we, yuuu, Mana we. Ariko se Mana, inda yamfata ntaragura n'akenda na kamwe, ntaragura n'akenda na kamwe. Ni igicurika njya gukora akazi we. Yuuu, ni imigendo, ni ibiki, ni ibiki koko? Ayiwe, ayi, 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 gicuritse za nkweto Ayiwe, ecopa ecopa, nzakunywa yewe. Ariko uyu munsi zo sha biranze, aho ndazicika, ndazitoroka tu, ntangira akazi, imirimo yose ishyire ku murongo. Iyi myenda nzajya njyana mu gishanga, yaragiye. Noneho yigura, noze ibyombo, nindangiza byose mbitunganye, nta na kimwe gisigaye. Inkoni z'uyu munsi rwose zo, uyu munsi zo ndazicika mbese. Televiziyo se ndasa nabira? Oya, inkoni z'uyu munsi zo byose nta arambwiye ngo ari mu nzira. Ese uyu munsi ahantu ndahurira nazo, uburyo arasanga buri kimwe cyose kimeze neza ku murongo. Urumva noneho uyu munsi umugabo wanjye arasanga ari nta na kimwe, ibintu byose ku murongo, uburyo agiye gukora mu gishanga nta na kimwe gisigaye. Okay. Ah. Dushikura nayo iranshikura, iranshikura, ikanshikanguza iyi matera, ku buryo amenye noneho ko naryamye, narara mpfuye, narara ngiye, ngo sinzaryame, ngo sinzaruhuke mfite inda ingana gutya y'imvutsi. Reka nyijyane amenye ko naryamye byo byari byiza. Ngo ni ukuri ingo z'igihe ngo zubaka, ariko se imyenda yo ayo yo, ayo we, yo we, ayo we, Mana, ndawe kukunezeza ko bigoye. Ayo we, yo Mana we, yo Mana we, ndamunezeza cyangwa yino. Ecopa, niwe muvandimwe wenyine nizera, bucyura buhoro nyoza umutima. Yayi, ngo umunezero. Ndeba icupa, ariko se nk'ibintu bigenda bintega wa ng'icupa, niwe muvandimwe wenyine nizera mucyura buhoro imyuzumo amayi. Niko sha, ibi bintu muri kuntega ni ibiki? Ibi bintu ni ibiki? Ibi bintu ni ibiki? Wowe uri kunshakaho iki? Uranshakaho iki sha? Nzajya nkora uko nshoboye kose, ariko uru rugo rwubake. Mana we. Ibi biryo se byo kugira ngo usonzeye mu gishanga, ngomba kujyana n'ibiryo. Isabune, nari nibagiwe isabune. Iyi myenda ninza gusongerayo ndahita njya. Noneho ko yandiye ndayikiranurira hehera? Biragenda bitera uyu munsi, ariko ndamubona, ntabwo mubura, ntabwo namubura rwose. Ndashandaye, umva ko ngo mwijyane mukanga amafaranga, amazi yaragiye mu binamba, muzishwa n'umwanda ibinamba, amazi aba ahari, ariko mwebwe njye mvuyeyo sha, ndabishoje. Mana we, yo, ahubwo ubu sinyanduza ra. Mana we, uyu mugabo uyu munsi noneho ni rare kabisa, ni rare rwose. Ikibazo kiramfashe, ayiwe, yuuu, mana we, aho. Wowe nureka nkiyambukira sha, nureka nkiyambukira, uranshaka iki bundi? Amanyu, ibi ni ibikira? Ayiwe mana, icupa. Ariko se aba bantu bari kuntega jewe? Umukira buhoro inyuze umutima. Akenda nayo ntera umururumba sha mwana, ariko ndananiwe imirimo ntabwo, nubwo naniwe ndayikoze uyu munsi sharisha, uyu munsi mbese biraba ari uburyo. Ni ubushyuhe gusa ko ndananiwe. Ah, kanduhukeho. Wenyine nizera mucyura buhoro imyuzu amayi. Niko sha, ibi bintu muri kuntega ni ibiki? Ibi bintu ni ibiki? Ibi mbabarira ngo barageni, nzakunywa byewe, nzakunywa mekenye konje n'abatakunywa numva barira ngo barageni. Yamaye, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki biza kuntega iwanjye? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni noneho baje kuntega imitego iwanjye ngo bakunde banyice. Murakabona mwahe kwa misirenge, misire iki ni iki? Wowe misirenge, misirenge. Waje. Naje. Waje rwose. Nzakunywa. Ariko ibi ni ibiki ngewe wangize mu Noneho nzira? ko mbona wanyweye. Ndakubaza, ibi ni ibiki wangize mu nzira? Ibi ni ibiki? None se iyo ubikoze ntabwo ubijyana mu nzira? Ah, iyo ubikoze ubivana mu nzira, ubivana mu nzira, urumva? Ntabwo ubona ko umubyeyi ananiwe, ninjye wadukiriye. Dore ko munaniye n'inzoga, munaniye n'inzoga, munaniye n'inzoga, munaniye. Ubundi wowe uri uwanjye, uri uwawe, wowe uzajya iwanjye. Nyine yakoze iki? Wumva agatamo iwawe. Ariko uzi ko abagabo b'iki gihe mwigize Bareko gatatu iwawe. Nubwo ari bugufi, ariko ntabwo uri bumbashe, ntabwo uri bumbashe. Ndagukoma. Ntabwo uri bumbashe, ntabwo uri bumbashe. Ndagukoma. Ariko mana yanjye, ngo uyu mugabo we, mana nyagasani, ariko uyu mugabo rwose, njyewe mana yanjye sinjya kugura, nzamukorera, ariko se mana yanjye, reka mukorere iyi myenda nawe yumve. Aha ni iwanjye. Wowe Baramena umutwe. ndakumena, ndakwasa, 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 Mureke, mureke, mureke. ndakwasa, Mureke ndamufashe. ndakwasa, Mureke ndamufashe. ndakwasa. Amukomeza sha, mukomeza, yigize igayi, yigize kiryamisha aho ngaho, kigeze kuza kimena ibintu byose. Nanjye mbaho. Mana yanjye we! Bagiye kunkubitira iwanjye. Aba ni abagabo bawe wazanye. Aba ni abagabo bawe. Ni abagabo bawe. Ni abagabo bawe. Ni abagabo bawe wazanye. Nagufashe. Hamagara abayobozi. Abagabo. Bakigeze. Abagabo ndagukomeza. Ndagukomeza. Ibintu ntabwo nabyihangana. Nkanamuhumuriza nkareba uko bimeze tukagura. Umugore wanjye. Ubona ari kumubona hano, ntabwo ari wowe umunyije. Ntabwo washobora kumwica. Iyo umwica. Ariko ni umugore wawe cyane wanjye. Ni uwawe. Reka Ariko njye ntabwo ari kureba ahantu wamuhohotera yagiye. kuriya. Reka njye kureba ahantu yagiye. Ushobora Genda. kuba mufitanye gahunda Genda. wowe cyane. Bana nayimbwa. Urumva? Urabona? Ubwo mbona runaniye, rurananiye, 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 ariko umwana umugabo rwose, mana yanjye. Kumara urugo ruraza, mana yanjye. Ese wabaye iki noneho mama? Wabaye iki? Ari wese uvuye ashaka ihora, nashize, nashize. Iyi ni turu ya gatatu nkubita Humura, rwose. humura. Yehova arankubise neza, n'ubundi igiye kuvamo. Humura. Numva ndapfuye, numva ubuzima burahagaze rwose, sinabona uko mbikubwira. Wabaye iki se byagenze? Aranje arankubita cyane, nakoze isuku, nakoze ibijyaye, nkora ibi, ariko Ninda. Ntakumva rwose reba ukuntu yangize, maze ndakubwiye, maze noneho Pole. Yego, wumva mba nkeneye umuntu nkawe ungira inama rwose akampumuriza, nta kibazo, yego. Nasagiye. Cyohoha shamba, uzi gukunda umuntu ntagukunde we, uzi gukunda umuntu ntagukunde we, uzi Yagiye. Yagiye. uzi gukunda umuntu ntagukunde. Amaboko yanjye naraho nuko nabivuga, urumva? Noneho yagiye. Cyaje mbona cyohoha cyo kajyana niyibasa, mbona kigenda, mbona kigenda. Urumva nuko nyine aho ngaho nta kigenda, ngo inda yagiye imbere, ubu nta kintu akimarira, nta na kimwe, kuko ubona iyindi ingana ngo yabuze aho ayihera. N'uru runtu rwanjye. Ya koko nyaga turebe ya koko mana, iki ni cyo mbura rero. N'uru runtu. Nagira inkoni ngira no kubura N'uru n'ibintu runtu rwanjye mfite. Ibyo kubaka None se. Nibyo naburaga sha, nibyo. Yego. Nibyo naburaga sha, nibyo rwose, nibyo naburaga sha. Ariko rero umwana ntumwangize, ugire neza, ugire neza rwose, ntiwangize umwana, ntiwumva se? Sha, ni uko sha, ni uko. Naho ubundi sha, umva, reka nkure, reka nkuremo. Uretse wakoze kudafungura nawe, buri gihe utagaruka cyasanga wagiye, ibintu bimeze neza. Urarushyira ntako none nkuremo iyi myenda, ariko byamusha, ariko ubundi ni ngombwa kuko byandi kubabara. Ese turaza ukuntu bikora, ariko se icyo ni igiti gihonze urugi, icyo ni igiti gihonze urugi, ayiwe! Ibi ni ibiki ndeba iwanjye? Nyagasani! Noneho uri namaraye, uri namara, ndabicana gakuru.